reka mbasubuze mwihese mudahwema gukurikirana ibiganiro byose binyuzwa hano kuri niva powara vorogu ntiwitarakora sabusukurayibe kino icyo gihe ngo ube wanshyigikira uyu munsi rero tugiye gutangirana n'inkuru y'umubyeyi witwa jesica n'inkuru ibabaje ushishikariza kuza kuyumva kugeza igeze ku musozo kugira ngo ube wabasha kugira inama umubyeyi witwa jesica yaratuganirije atuma ibibazo yahuye nabyo dore ko atagomba kubivuga ubitewe n'ubuzima abayemo afite ubwoba bwo kuba yavuga ibyo bintu byamubayeho mu bantu kugira ngo abantu banamuzi bataba bamenya ubuzima abayemo kandi mu by'ukuri basi ko abayeho neza reba dukwiriye ko uyu nkuru twayacisha hano kugira ngo umuntu wese uzayumva muri komenti abe yagira icyo amubwira yabasha gukora ngo dore ko we kugeza ubu nta mwanzuro nta n'igitekerezo na kimwe na kimwe afite cyo ku kintu yakora ku bibazo yahuye nabyo muri uyu mubyeyi rero yayidohereye mu kuva mu mizi kuva itangiye kugeza aho bigeze ubu ngubu uyu mubyeyi rero yitwa jesica umubyeyi w'abana batatu akaba amaranye igihe kingana n'imyaka irindwi abana n'umugabo we gusa uko byatangiye byatangiye akiri mutoya ari umukobwa bisanzwe aho yari ari umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye aho yavaga ku ishuri ataha iwabo akava mu rugo ajya ku ishuri akava ku ishuri ajya mu rugo n'izo sirikasiyo zonyine yakoraga mu gihe cy'ubwangavu bwe gusa aza kutubwira uburyo ki yaje guhuramo n'umugabo babane ubu ngubu ubu abana y'imyaka irindwi banabanye akiri muto cyane dore ko ari bworoheye ishyirangiza segonderi yatubwireho uburyo bahuyemo ko uyu mwana w'umukobwa ubwo yari afite imyaka cumi n'umunani yiga mu gatandatu mu mashuri yisumbuye buri mu gitondo ko yajyaga ku ishuri hari imodoka buri munsi yamucagaho aho kuva kuwa mbere kujya kuwa gatanu buri uko ajyiye ku ishuri iyo modoka barahuraga rimwe rero ngo aza kumara iminsi igera nko muri itanu cyangwa icyumweru kimwe atajya ku ishuri kubera ikibazo cy'uburwayi yari yageze nyuma yaho aza gukira siti ni uko bakora ibyo bintu byagendaga niko byongeye kugenda ya modoka aho yasangaga iparitse buri gihe hicayemo umusore asanga n'ubundi aracyahari rimwe rero ngo imvura yaje kugwa ageze aho ngaho arenze ku modoka bavuza amahoni cyane bisaba ko wahindukira umuntu urahabona ko yateze ko uri kugenda unyagirwa uretse nka guha lifuti umukobwa nyine kwihagararaho biranga ariko nanone imvura ikomeza kwiyongera birangira agiye mu modoka bamuha lifuti jyana nuwo musore nta n'umwe uvuga nta n'umuvugisha undi nyine urumva umwana w'umukobwa ufite imyaka cumi n'umunani aba akiri muto cyane bitandukanye n'iby'ubungubu kuko ubungubu wenda umwana wa bibiri cumi n'umunani yabasha kwivugira yabasha sinzi ariko nyine bitandukanye n'ibya kera umwana w'umukobwa wavaga iwabo ajya ku ishuri ava ku ishuri ajya mu rugo atandukanye nyine mu bihe bya kera muri bibiri kugira byabaga bimeze ni uko rero ajyana n'uwo musore yamugeza ku ishuri avamo aramusezera aragenda umunsi wo hejuru na none ari kuza ari mu nzira yumva umuntu amuvugije amahoni inyuma amaze kumuvugiza amahoni inyuma niko kongera guhindukira abona ni wa musore mwihati n’ubuse waje nka gutwara umukobwa ati se uko nta mvura yaguye uko ejo urabyemeye koko nyine imvura yari yaguye umusore mwihati nta kibazo ndakugeza ku ishuri ko ntange buriya ahantu nkurira ni hafi ya hariya kandi mu by'ukuri ntugudashaka kumvugisha igihe cyose ura ntange iminsi yose ndakubona umukobwa aremera nyine barajyana ko bagendaga nyine batavuga nk'ibisanzwe iyo umukobwa ufite isoni n'umuhungu atamwereka ko amwitayeho baragenda bagera ku ishuri hashize iminsi rero umukobwa yongeye kurwara yahuraga n'ikibazo cy'uburwayi bw'amara amararamo nyine ararwara byatari ho yamaze ibyumweru biratajya ku ishuri uwo musore nawe ku ruhande rwe yibaza ati se umukobwa nakundaga kubona byagenze bite ko najyaga amufata akamujyana ku ishuri sinzi iwabo sinzi iki bimubera ihurizo rikomeye cyane aho byatumye atangira gushakisha cyumweru cya mbere na muze cyumweru siya kabiri buriya mwana w'umukobwa aba iki atangira kwishyiraho ibyaha yibaza yibatse n'igihe watumye ategeshe iyi nzira ko indabo yatekerezaga ko hari iyindi nzira asigaye aca kugira ngo agere ku ishuri atangira kumushakisha akajya muri karitsiye uwo mukobwa yaturukagamo akamara iminsi nk'ingaha atarabona uwo mukobwa rimwe rero nza guhura n'akana k'agakobwa akabwira bite nisaba uvuye he mvuye guhaha ibu ni hehe nta ngo tubahari imbere yajya kumamaza uwo mukobwa nta hafi umwana w'imyaka umunani icumi nta ntabwo yamenye ngo ngo umukobwa umeze gutya nagutya ngo abehe utavuga izina utavuga iki kubera ko umuhungu ntabwo yari azi koko ku mukobwa witwa Jessica nkuko twebwe twabitangiye turi kubyumva ko ari Jessica kandi aka gakobwa bari kumwihitira igihe bari baranumye isabune mu rugo niyo ari imbere ava mu modoka agenda asa nk'ugaherekeje gusa mu rwego rwo kuba yareba ko yaza kubona wa mukobwa bageze hafi n'urugo rwabo uwo mwana wari uvuye ku isoko kuri butike guhaha avuye gushaka isabune nibwo yahindukiye haza umubyeyi uri guhamagara ku kana kuki watinze n'ibiki n'ibiki mu gihe akana kataravuga umwuga atabatiniye igihe wamutinje twahuye mubaza ibintu byinshi umubyeyi atese umwana we na mubazaga ibiki nyamugati nyine hari umwana w'umukobwa nabuze bigaga muri kiriya kigo cyo hirya arakimubwira ntibikene bikira mbese umwana w'umukobwa umeze uti aramurangira neza ntimaze ibyumweru bibiri namubona nakundaga ko umuntu ari kujya ku ishuri ntimukene bityo mubyere mubwate rero nange mfite umwana w'umukobwa we ngaho ngaho amaze igi kingana n'ibyumweru bibiri arwaye atabasha kujya ku ishuri gukora ikibazo cy'amara ajya agira rero amaze iminsi atameze neza ati byamfasha koko ntanakwishima nsanzare umukobwa nigushakisha mubyeyi wese umukobwa n'uwigi yagutwaye ikizi byagenze bitetse mwaho buriyezi umusore ati ni ukuri ntabwo mfite ukuntu yabikubwira gusonga n'umukobwa buri mu gitondo n'amumunaga amaze iriya ibyumweru bibiri njya ku kazi inzira nashagamo sinyimubona ugonekereza ku wenda ashobora kuba yarahuye n'ikibazo bakiri muri ibyo rero risika we yasohotse munzu aje kureba umuntu uri kuvugana na mama we ubu nk'uko kimura nyine ahita yiruhutsa nkaho abonye inshuti ye rumusuhuza bitumiza ute umukobwa biramucanga na mama we biramucanga ati ndabona muziranye reka ntigendere umukobwa ati ntabwo tuziranye gusura umuhungu urimo urakubwiye jya nk'undagucaho wanamuye lifuti cyangwa imvura yaguwe mumashyi cyumva ko hari umusore wahereye umwana we ufite mu nzira imvura yaguye amwakirana ubwuzu nyamwate karibu bwose mbese mwarakoze kumfashiriza umwana baraza rero bajya mu nzu baraganira aba n'ikintu yabakorera kugira ngo umwana avurwe agahita ari ku miti gusa guhera kwambere azatangira kujya ku ishuri umusore nyine ku gihe atangira kuba inshuti n'umuryango akajya akunda kuza kubasura kuko ntabwo yaberekaga ko nyine ku bigaragara ntabwo wabungaga ko nyine ashaka uwo mukobwa ariko nanone ku rundi ruhande wabungaga ko yamukunze bitewe n'uburyo yamunyuze agatama umutwe hanyuma rero umukobwa ngo yaje kurangiza kwiga mu kurangiza kwiga mu myaka ye cumi n'icyenda nibwo umuhungu yambwiye ko amukunda umukobwa n'umusore menshi aba se bizagenda bite ndacyari mutoya umuhungu yamubwira ati winura mukunnyemere ye byose bizagenda neza kandi tuzakora ubukwe nk'abandi bantu bose tuzajya mu rukiko tuzagufa ati irembo mbese ibintu byose bijyanye n'ubukwe ngena reme ko tuzabikora umukobwa arimo kubiganiriza mama we bitewe n'uburyo uyu muhungu rero atwaye umutima wa famiye yose aza kubasura abazaniye ibintu bigiye bitandukanye dore ko iyo famiye ntago kwa desi kaba bifashije bari abakene pe umuhungu rero uri kubahahira gukora buri kimwe cyose nk'uko n'igembo cya gatatu niwe wishyuriye umwana w'umukobwa ishuri iwabo rero nyine yabyakiriye vuba nta n'uko avuga ati ubwo rero uyu musore rwose nta kibazo niba ari isi hariya umubye tuvugane hanyuma ibindi byose tubikurikiranwe birangira rero bakora ubukwe barabana baza kubyara umwana wabo wa mbere gusa uyu musore ngo yari umukire uyu mugabo we bamenyeye ari umukire ku rwego rwa rwego urebeho umuntu w'umusore ukiri mutoya ufite imodoka ufite inzu mbese ufite buri kimwe cyose ari nicyo kintu iwabo nyine bamukundiraga abana bo bose batoya barimo na ba jesica bose hafi ya bose ni umugabo we niwe wabishyuriraga ishuri numva barabana neza gusa nyine akaba afite bosi yiwe bosi yabaga mu bwongereza ariko rimwe na rimwe agakunda kubaza nyine akaza kubasura nyine ari inshuti y'umuryango kubera ko undi uba ufite umubosi ariko ari n'inshuti yawe akunda kuza kukubwira haba hari ibintu byabonetse by'amahugurwa inama zifatika urumva uwo mugabo wa Jessica bitewe n'uburyo mu kazi ke yari ameze ni we wari wungirije bose izo diri zose z'amafaranga afatika hano iyo wazijyagamo nyine bose we nawe niyo yazaga kenshi yaje nko muri vakansi cyangwa yaje kureba uko bizinesi imeze yabaga ari kumwe n'uwo mugabo wa jesica mpamvu dukomeje gukoresha nyine umugabo wa jesica nuko jesica adashaka ko izina ry'umugabo we rirya hanze muraza kwihangana hanyuma rero aha nk'abandi bakiri bose rero hari ukuntu abantu bavuga ngo dufite tiripe abana twiganye bikibiki abagore dukorana abagabo dukorana turashaka nyine kujya muri tiripe aha n'aha hari ahantu hashyashya haje umugabo rero nawe yongera akunda kujyana n'abantu bakorana ngo ma tiripe agiye atandukanye yaba ari muri konji agasaba umugore ko amubwira ati ni ikibazo wagenda nanjye abana abantu basigarana ubwo yamaze kubyara abana bagera muri batatu k'ubunguku k'igihugu bafitanye abana batatu bose rimwe rero n'umugore nk'uko umugabo yajyaga mu matrip cyangwa se ajya gutembera yavuye n'aha yagiye hehe akava aha akajya aha n'umugore nawe ni kuyabikora kuko nawe yari afite akazi keza afite abantu bakorana nabo bagera mu matrip yajyayo nyine nk'abantu bari sivirize akagenda nyine n'umugabo ugasigara mu rugo cyangwa umugabo yagenda umugabo akazaba ari mu rugo nta kibazo na kimwe umuryango wari ufite habe na gato nyine ni umuryango muzima musanzwe wa muryango buri muntu wese yifuza ko wavuga ngo umwanya nange ndumva nshaka kuba nk'aba ariyo abantu umuryango wa jesica n'umugabo we niko hanze abantu bose bawufata hanyuma rero umunsi umwe umugore yagombaga kujyana muri tiripe n'abagore bakorana barabipanze urumva abashuti b'umugore we umugabo yagombaga kuba bazi abashuti nyine ba jesica umugabo yagombaga kuba bazi nk'uko n'uwundi jesica yarazi yuko umugabo we ari inshuti n'abantu bakorana rimwe na rimwe muri wikendi bakaza bakirwa mu rugo akabatekera mwana nyine byari bishimishije rimwe rero afite iyo turipe n'abagore bakorana nabo biganye asaba umugabo aramubwira ati nzajyana naba naba tuzagenda tuzambara iminsi ngahe iyo wikendi yose tuzagenda kuwa gatanu twari kuwa mbere cyangwa ku wa kabiri mugamubwira ati shiru wangira yiswe nta kintu na kimwe nakwimye ntibigeze mbigeze kujya muri turipe ntibigeze mbuza gusohokana n'abantu banjye soba kubera ikinyine wumva ngo ngiye nshobora kukwima uruhushya rwo kuba wajya muri tiripe abana barakuze nta kibazo nzabimana jenga umugabo rwose abyakira neza ntibwate niba unashaka imodoka ifatika apana wazajya wazajyana umugore ati “ wapi nta n'imodoka tuzajyana kubera yuko tuzatega kugira ngo twese tugendere hamwe tuzafata bisi tugende nngwate nta kibazo ikintu cyose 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 muzakenera njyewe uzambwire nkibahe kwa kundi nyine niba mukeneye n'ahantu ho kuraramo utarabona amafaranga yo kwishyura mwese nzabishyurira umugore ati utibapisharira ugira impuhwe byose uko arabipanze biri ku murongo nta kibazo na kimwe gihari hanyuma rero umunsi wo kugenda uragera umugore yarazindutse cyane kwa kundi muba mufite nyine vuwayaje mwahinze muvuga ngo

nabaragenda nyine n'abandi bamama mama bari bari kumwe gusa hakigera aho bari guhagurukira umwe navuga ko wenda ari nka urabona hari ukuntu abantu mu buzima busanzwe bapanga utuntu tw'uducuye bapanga nyine ibintu cyangwa wenda tuzajya gusura uyu muntu uyu n'uyu ariko hakaba hari umuntu ubiri inyuma wabitangiye watanze icyo gitekerezo mu gihe bari bicaye bategereje ko nyine uwo muntu wabipanze aza ahita abandikira mesaje muri gurupe ya watsapu arahagati ngewe muri iki gitondo umwana wanjye abyukanya umuriro ufatika ku buryo ubu ngubu tuvugana ujyanye kwa muganga sinzi rero niba mwagenda nkazaza nkahabasanga cyangwa se muramutse mubyemewe kubera ko umwana ukuntu mbona ameze bashobora no kuduha ibitaro mubyemeye twabishyira nekisi kuko ntabwo twatwishyuye ntakintu na kimwe twita twakoze hanyuma nanjye nkazaza tukajyanira rimwe nta kuvuga ngo muransize nkuko nyine nk'abantu bashyira mu gaciro gato umuntu niwe wapanze ibintu niwe waduhaye igitekerezo nyiraguta dushobora kugenda twamusiga kandi nta bintu birenze nta ntakintu na kimwe twabukinze ibintu byose twari kugenda n'ubundi tukabikora tuhageze abyumvikanaho gutyo nyine baravuga tuke noneho reka tubyumve twumve n'ubusabe bwe tugende abagabo bacu nyine turababwira ibyabaye hanyuma nyine ubwo tuzaba tugendayo icyumweru gitaha cyangwa se twese twabaye furiye nta kibazo dufite nuko rero umugore aratekereza aravuga atse mu mutima amuhagarariye umugabo wanjye aza ntware habwa tuyahabona none ni ubutesi imodoka yanjye ntayisize n'ibiki n'ibiki abagore nyine bagenzi babo ati urabona twese twari twasize tuvuze ko tugiye ubuze turahamagara reka tugende tujye mu rugo baze kuza nyine tubakoreraga serivisi basange twagarutse babyumvikanaho ku gutyo nyine buri wese afata akamoto abandi bafata udutagisi batiri bitewe n'aho batahagase cyangwa ngo bari kubyumva wa mugore na we jesica abaratashye ubwo yatekerezaga ko abana bagiye ku ishuri umugabo we ari ku kazi ubwo turi n'undi isi ntabwo guhamagara umugabo wanjye ngo ave ku kazi aze kuwunywara afata moto nyine arataha gusa nyine kigera ku gipangu umukozi wari uhari mu by'ukuri ntabwo azana umukozi yari yagiye ariko n'ibisanzwe yari asanzwe bafite urufunguzo rwo ku karyango gatoya arifungurira ariko nyine akinjira mu gipangu abona harimo imodoka eshatu ziparitse harimo imodoka ye y’umugabo we ndetse n'iya bosi we bosi yaje kudusura reka njye no kubitaho ni n'iki n'iki gusa kinjira muri salo yaje gutungurwa no gusanga nta bantu bamwe bari muri salo ariko yumva urusaku rwinshi cyane rwinshi nyine ruri kuvugira hirya mu byumba ageramo ubwoba noneho watangira kugenda gake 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 yegera ahantu hari urusaku hubatse babishe se byagenze bite uru rusaku ruri muri iyi nzu nyine biramucanga agenda gake gake asatira uko nyine agenda yegera imbere ku byumba ni ko urusaku rwagendaga nyine rwiyongera afungura icyumba cyabo cye n’umugabo we asanga nta bantu barimo hihita yihutira kujya kureba mu cyumba cy'abana asanga usanga nta muntu urimo ajya aho umukozi yararaga w'umukobwa wo mu nzu asanga umukozi w'umukobwa ntawu hari nta kazu ko hanze k'umuzamu nawe ntawu uhari gusa nyine akomeza kumva urusaku atambitse gato muri korodoro mu cyumba cy'abashyitsi yumva niho hari urusaku ahita afungura cya cyumba gufungura icyumba niho yasabira noneho nk'ubwiyumbikoma aba nk'igiti arahagarara bitewe n'ibintu yari abonye ari nabyo kugeza ubu ngubu rwose birimo biramukoroga mu mutwe yabuze epfo na ruguru yabuze icyo yakora kubera ibyo bintu yabonye ako kanya ibintu atigeze atekereza mu buzima bwe bwose mu kureba nyine imbere mu cyumba cy'abashyitsi yatunguye gusanga umugabo we na bosi we bari muri aferi za feri nyine z'abantu bakuru umugabo we na bosi we w'umugabo urumva nyine ibyo bari barimo umugore nyine kwihangana biramunanira vuzi induru barahindukira baramureba gusa nyine bakomeza akazi kabo bari mu bakomeza gukora ibyo bari bari gukora batanabyitayeho umugore kugenda biranga gusa asa nk'ufunza urugi rwabo nyine gake gake arongera asubira inyuma ajya mu cyumba cye ajya kwicara atekereza ibintu byinshi cyane aho nyine avuga ngo ngewe ndatekereza inshuro zose umugabo wanjye ajyanye na bosi we mediyine z'akazi bakamara icyumweru barikumena atekereza ibintu byinshi cyane atangira gutekereza uburyo ki nyine sosiyete ifata umugabo we atangira gutekereza uburyo ki umu azajya kubwira mama we ngo umugabo wanjye nasanze aryamena n'abandi bagabo umugabo wabyaranye gatatu umugabo amarahe imyaka irindwi kuvuga ngo ngengo nzagenda mbwire ngo mama ngo cyangwa ngo mpamuke ngo ngo umwana wawe ngo burya ngo nasanze ngo uryamanye ngo na bose muntu nyine we mu mutwe arabitekereza kumva nta hantu na hamwe icyo gihe ibyo bintu byose byamugiye mu mutwe yumva agiye abuze induru abura ubwenge abakinnyi na kimwe ni kimwe nyine cyo gukora izi ndavuga iyi ubwo umugabo we na bose ibyo barimo barabikora birarangira bajya koga bavuye koga umugabo araza amusanga mu cyumba aramwihatira madamu umeze gute umugore aracicikara muri bo gusa ari kurira nyine ameze nk'igiti nta kuvuga nta kunyeganyiga ati ndabizi neza ibintu abonye biragutunguye nta kintu na kimwe na kimwe afite ikibazo gusobanurira kuko byose wabibonye ikintu gihe igihe ugomba kumenya ni uko nge nawe igihe twamenyenye umunsi wa mbere nakumenye tukamara imyaka itatu tuziranye tutari abana ngenera mugabo sinabwaga uno mugabo sinabungire ubundi nture mugabo byagujye ngiye bene buri wese wanjye twarakundanaga twara abasheri gusa nyine nawe ndagukunda ngiye gufata umwanzuro wo kubana nawe muri cya gihe cyose niba mpaye yarambwiye amwete niba wumva nta kibazo ariko nanjye nzahaguma wagenda ugashaka nanone ya mukobwa nukunage ugakomeza twabimbye ishema nyine wahuzuma nanjye nkagufasha mu buzima busanzwe umugabo rero arimo ibisobanuro byose ku byagenze nabwo umugore nyine ukumva ntabyumva ntashake n'uko ubyumva kuko gihe yari yabaye nk'umuntu uri nko kurota akitegereza umugabo ariko kumubwira ibyo bintu byose nyine bikamurenga nawe nyine uri kubyumva umugabo mwashakanye umugabo umaranye imyaka irindwi umugabo mubyaranye abana batatu uraje usanze wa muntu wubahaga nka bosi we ubamenyera buri kimwe uhemba umugabo wawe amafaranga arenze miliyoni ebyiri wa muntu nini ufata nk'icyitegererezo bitewe n'uburyo yahinduye ubuzima bw'umugabo wawe umuntu wubahaga umunsi ku wundi umuntu wazaga mu rugo ukamuha umwanya ukamusigana n'umugabo wawe ngo bari muri poroje ukigendera usanze aryamye n'umugabo wawe uko wabigenza jesica nyine kuva icyo gihe ku kazi baramubuze nta kijya gukora ikintu gihari ni ukwirwarira ikintu gihari ni ukwirwa areba abana be akarira gusa abana ntibabibazamo mubayike ntavuga umugabo araza nyine bisanzwe akaza kiryamira jesica ntakirya ntakiryama ibitekerezo by'amubanye byinshi akaba ariyo mpamvu yafashe iya mbere akatuganiriza kuko kugeza ubu nta muntu wo muri famiye nta muntu bakorana nta nshuti ye n'imwe ashaka kubona kuko muri we ari kwibaza ati si ibi bintu nzabivuga gute umugabo wanjye deja iwacu ukuntu bamufata bamufata nk'umwami aratubwira ati ikintu ushaka ndashaka mumbwirire inkuru yanjye abantu bose bakurikira kuri niva pawa laviroge nakunze kujya ndeba ibintu byose mucishaho nifuza ko nabaganiriza mukangurira icyitwa nyine nk'ubuvugizi abanyarwanda abanyarwandakazi abanyamahanga cyangwa se buri muntu wese ubasha kumva ikinyarwanda uzumva isitori yanjye ubuzima mbayemo inama iyo ari yo yose inama iyo ari yo yose yangira nzayakira na yombi kubera ko ngewe nyine we kugeza ubu ngubu bavuga ko nta mwanzuro nta kintu na kimwe mu mutwe watekereza nyine yakora nyuma yo kuba umugabo we babanye bararanye igihe kingana mu myaka irindwi yabyariye abana bagera muri batatu kubwira umuntu wo hanze ngo uriya mugabo wanjye nasanze aryamana n'abagabo bagenzi be kandi no mu rugo yari asanzwe ari umugabo nyine nk'undi mugabo bisanzwe nyine we muri bo ikibazo afite aribaza ati ese ese nkurike niba wakurikiye inkuru urumva uwubaye uri wakora iki ese iyi nkuru umaze kumva ni icyo umva wagiramo inama jesica kugira ngo abashe gufata umwanzuro yitonze adahubutse ku buryo atazicuza mu buzima bwe bwose ese nk'iyo wari udukurikiye nk'iki kibazo cyabaye kuri jesica kiramutse kikubayeho wabigenza ute wabyakira uti reka mbashimire rero mwese n'ubundi mudahwema wo ibiganiro byose binyura hano kuri niva powerline ni inkuru nyinshi tuba dufite ibintu byinshi bitandukanye abantu benshi baba bagenda batuganiriza nyine ibintu byinshi bigiye bitandukanye nawe ushobora kuba waragize ikibazo nk’iki nk'ikingiki wasiga muri komenti nimero yawe cyangwa se ukaduhereza imeri yawe nimba uyifite tukazakuvugisha nawe ukatubwira ko n'abantu benshi bafite ibibazo byinshi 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 birenze ni ibya ngo birenze ni ibya jesica ariko burya kuri iyi si buri bantu bose bagiye bafite ibibazo bigiye bisumbana mu so ntugire ubwabo bwo kuba watwandikira utubwira ko ufite ikibazo runaka ntugire ubwabo bwo kuba wavuga nyine ibyakubayeho turiya ni ngo tugufashe kuba waruhura umutima cyangwa se tukugereze kuri iri rwanda cyangwa se abandi bantu babe bakugira inama kugira ngo bafate umwanzuro mubi wo kuba wakwica umuntu cyangwa se kuyihorera kuko nk'ibintu byabaye kuri jesica ni ikintu umuntu udafite umutima ukomeye yahita yifatira imyanzuro akaba batuye umugabo ndamwica cyangwa se bakaba batimvuye mu rugo birarangiye wenda bishobora kuzarangira avuye mu rugo ariko kuba ibyo bintu byarabaye akaba akibasha kuba akiri muri urwo rugo ni ukuvuga ko afite umutima ukomeye akaba ariyo mpamvu twabagejejeho rero iyi nkuru kugira ngo mbe mwasiga muri komenti icyo uyu mubyeyi w'abana batatu yakora kugira ngo abana be batazakura nabi kugira ngo abandi bantu batazamubona nabi n'iyihe ntama bamugere reka rero nk'ushimire n'ubundi bodabona ubushyirane ibiganiro byose binyura hano ibitarakora sabusikarayibe iki ni cyo gihe kugira ngo ube wakigikira n'ukuze cyane